abantu ngo Yesu na se nta mikino bagira ubakwere cyangwa Yesu na se nta mikino urakoze isi ni gukomera amashyi wibuke ko hari igihe izavuza niki ninduru eh nawe umukozi wo mu rugo icyayi cy'ambere naragikaranze cyayi cy'ambere naragikaranze ubwo barakwihanganira eh nkatiramo ibitunguru nkatiramo n'inyanya none bose agiye gusuka iyo wantumaga seleri na pavuro sinashobora kumenya ngo seleri ni iki pavuro ni iki eh none navaga mu rugo pavuro seleri reka rero bambwire bati puwaro pavuro na seleri twaguze ihene y'ibihumbi 8 n'umurunga wayo wa 300 umurenge wose wa Kinoni mu karere ka Burera uza kureba ko kwa mama twaguze ihene Yes, reka nangire ndetse mbizumbasuza nzise bababwira ko twatangiye ukwezi nakwita ko ari ukwezi kwa kutoroshye ukwezi usanga harimo n'ibibazo byinshi ariko bisaba kugira ngo dusenge cyane bisaba kugira ngo twegereze Imana bisaba kugira ngo dusaba Uwiteka tugende imbere mu byo dukora byose cyangwa se maho tuba tugana hose aka kanya turi kumwe na Dori Mbogo ndetse n'umugabo wambaye inkweto nziza wambaye imyenda rwose wansaba ko ni umukozi w'Imana pe cha kugira ngo aze gutangira twibwira ndetse tunomeza nikaze kuri cano yacu tugwaye ikaze murakoze cyane ya murakoze nitwa nibishaka Theogene ndo muvuga butumwa bwiza nkunda Imana n'umuntu wese uyubaha amen uhagaciro by'umwihariko mbanje gusuhuza abantu bakunda igihugu cyabo u Rwanda kabiri abantu benshi bakunda gukurikira iyi cano yanyu maze iminsi mbona ibintu biri gutambukaho byinshi bitandukanye ariko nifuzaga kubona vava nzi neza ko ari umwe mu bakobwa Imana yakuye mu mateka akomeye ku virusizi mpaka Kigali ahantu abantu benshi barabizi ko ari ibintu biba bigoye rero ndanezerewe kumubona numvaga mfite amatsiko menshi yo kubona abantu benshi bamwifotorezaho kandi nzi ko vava ari umuntu uzagaciro kahana Imana yamukuye numvaga nshaka kumubona live bon ya ndirimbo Dori Mbogo shiramo gatoya numva Dori Mbogo Dori Mvubu Dori Maraha Dori Mbogo Dori Mvubu Dori Maraha uzazurebe urwanda rw'abanyarwanda wow buriya reka mbabwire Imana ishaka kugutabara akantu gato gato na ibaze kuvuga imvubu impara impongo uzazureba urwanda rw'iki rw'abanyarwanda ako konyine kagatuma Imana iguterije cye ukamamara isi yose ukabona umuntu wese afite amatsiko yavuze ngo izatangirira kuri gato izatangirira kuri gato vava ndashaka nkubaza ikibazo cy'amatsiko hano ubwo turi butinde ntekereza ko uri umwe mu bantu bashobora gutangariza isi imirimo y'Imana ikomeye ku buzima bwawe njewe uri imbere hano ndi kumwe na vava njye ntago nkunda aya mazina ngo Dori Mbogo yitwa Valentine njye nakoze akazi ko mu rugo urumva nashyiramo umunyu mwinshi bakampamagara bati Theogene ibi ni ibiki watetse ibintu biraribwa nawe umukozi wo mu rugo icyayi cy'ambere naragikaranze icyayi cy'ambere naragikaranze ubwo barakwihanganira
nkatiramo ibitunguru nkatiramo n'inyanya none boss agiye gusuka asanga ni ibinyanya ni biki byose ntago niyemeye sibyo cyenda n'umunane nibwo nari ninjiye none kwera ko nari mvuye mu Ruhengeri nari nzi ko ibintu byose by'abanyakigali babikaranga niko nari mbizi hanyuma abantu batavuga bati Teogene wagiye mu bishegu wagiye mu basitari wa ya uyu mukobwa ni uw'Imana abantu bose abantu bima abantu bose nabimana noneho nkibaza ngo ariko mana kugira ngo umuntu kigali imwemere imwakire ayibemo abinshuti nayo bisaba iki kuko ni urizo rikomeye noneho nigira inama cyo gutangira kujya ndirimba umugabo witwa Hakizimana Evariste ahantu yabaherereye hose umuntu uzamubona azamunsuhurize nanjye ndamusuhuje ni umugabo hari indirimbo yaririmbye yo mu gitabo ya 82 mu gushima Imana yako nakuvuga ngo mwami wakomeretse nitwe waziraga wahemutyo mwami ushinyagurirwa iyi ndirimbo yarantunze noza ibyombo nyiririmba nkoropa mfura ndeka amazi y'imvura ariko nkumva nibyo ndi kunyuramo hari umwami wakomeretse kubera jyewe ikanantera imbaraga noneho indirimbo irantunga muri ubwo buzima fava ndanezerewe kukubona murakoze cyane ariko niba ari ikintu kinshimishije ndashaka vava uri umukobwa imana mvuge ngo yateye iteka sibyo mwabanyamakuru mwe imana n'umukozi w'umuhanga ifite imbaraga ntabwo njyewe nigeze ntekereza ko imana yakanda itushi rimwe ryitwa yesi isi yose ikakumenya cyane sibyo no ikintu cyantangaje urabona ko umuntu wese arashaka kuza gufatira ifoto kuri vava ariko se vava kiri icyangugu ayora amasogororo y'ingurube ziwabo niba ntago tujyakorora ingurube twebwe n'abadive ihene ayora amasogororo y'ihene atwara ibifumbire kuko najyaga mva guhinga noneho nkaryama urabona uko umuntu areba televiziyo njyewe mvuze yuko mbana na Yesu nk'uko umuntu abana na fiance we ntago naba mbeye kuko mu kwezi kwa mbere n'ukwa gatatu naramubwiye ngo sinshaka ko hari umugabo nzabwira ngo nanyishyurire inzu ni ikibazo ayo magambo narayamubwiye maze umwaka hafi n'amezi abiri muri Kigali ntago ndabona umugabo uza ngo ngwakira 40 wishyura inzu wapi ni wuyama yesu ubwo rero ndibuka yanyerekaga kalendare y'ibintu none wasa kunyereka telefone ya smartphone nari mfite agatushe k'ibihumbi 400 gahambiriye ho akagozi ako nawe naragatunze ka Airtel noneho anyereka telefone nyine ya smartphone rwose uri kuranyereka telefone ihenze gutya nuburabona nzayikoresha kuko ngiye numvaga ko taciba yanditse mu cyongereza gusa ndavuga niketse niba uzanzanira iyiki iyabaswa nzi ko iryo jambo nagize gute nari mubwiye vava utararengaho inshuti yanjye nigeze ku ari umumama w'inshuti yanjye aba muri Suwede yanyoherereje telefone ya Samusanga zicyaduka noneho nshaka umuntu wize hano i Erika ndamubwira ngo wamfasha telefone ukayinjira muri porogaramu y'ikinyarwanda gusa aho kantu urakumvise noneho niba ari setingi ubu ho maze kumenya setingi icyo ari cyo niba ari setingi wenda akambwira wenda nkamubwira nti nshiriramo ubuntu nzajya menya ngo guhindura ururimi wenda nibi cyangwa se ikindi kintu runaka vava rero ubuhamya afite vava uzi ikintu nshaka kugusaba nibyo ya comedian yawe ya kagakundi kawe ukunda kwiberamo ntago nakagucaho ariko ndagira ngo utangarize isi imirimo y'Imana ikomeye yakoze ku buzima bwawe apana bya bindi baza kukwifotorezaho ngo vava ngo pfukama ngo twerekane imbere y'isi ko wakiriye agakiza ntekereza ko vava ntago ari umupagani sibyo buriya umuntu atinyuka kuvuga imbaraga z'Imana nuko abaza ahantu yahuriye n'izi mbaraga
ndashaka utangariza abantu isi isi yose abagukurikirana ndabizi kukurikirwa n'abantu benshi niki ushaka kubwira abantu wasize irusizi muri ari amateka abantu batakaje ibyiringiro uyu munsi bumva Kigali kwitangaza makuru ariko batarageranya bugogo ntago iwacu ari rusizi iwacu ni nyamasheke ntacyo byose ni cyangwa rero njyewe ndahera ku rubyiruko ntago kuba uri umwana w'umukobwa w'imyaka 18-20 ntago nagushishikariza ngo ambari kanzu nziza uyihawe n'umugabo runaka yes isiga amavuta meza yaguriwe na runaka kora akazi kaba ari keza kaba kabi mbese ukunde gusenga ukunde gusenga kandi umurimo wose ukunde ukunda n'Imana njyewe namenyanye na Yesu mfite imyaka 18 tumenyana nkora akazi ko mu rugo nawe waragakoze ako urumva ko amateka arahari niyo kuko namesaga imyenda myinshi amateka arahari ngahera mu gitondo mesa imyenda myinshi akababara akababara intoki zacikamwe ibisebe akababara kandi nari naramubwiye ngo ndashaka kugura inka we akandeba akabona ko ntazakorera 30,000 cyangwa 20,000 ngo nzageze ku nka 1,000 inde wabwiraga vava nabwiraga Yesu yego nahereye mbabwira ngo ukuntu uzu kubana na fiance wawe wa wundi uzu gukunda ugutetesha muri byose niko mbana nawe niko bana na Yesu nabwira ngo nchaka amavuta najya kumva nkumva umunyamakuru nk'uyu yarambwiye ngo no dukore ikiganiro minota 10 ndagwa 10,000 cyangwa minota 30 ndagwa 10,000 kandi nakoraga 20,000 ku kwezi nkabona ukwezi kutazapfa birindwi gye nakoraga birindwi nkabona ukwezi kutazapfa ngo nzabone yanka kuko umuhigo wanjye wari uwo kugura iki inka n'amahera uyu munsi vava afite ikimasa vava uziko iwacu iwacu twaguze ihene y'ibihumbi 8 numurunga wayo wa 300 umurenge wose wa Kinoni mu karere ka Burera uza kureba ko kwa mama twaguze ihene kandi ubwiyo hene yari ya mukuru wanjye ndeka ishuri Jende kishuri ngavuga ni ye iwacu wageze ihene we njya kuragira iki ihene ukuri kw'Imana noneho ikintu cyambayeho impamvu ndi kumwe na vava abantu babanze bamenye ko tutari gutwika hago nkundi ibintu byo gutwika niyo mpamvu nje guca gasuzuguro ko abantu bahora bamwifotorezaho vava azimirimo y'Imana vava umurenge wose uza kureba ko kwa mama hari ihene niba ndi kubesha abantu bavuka mu karere ka Burera ujya ku kiyaga cya Ruhondo babyandike muri commentaire batunyomoze ntekereza ko iyi cano ikurikirwa n'abantu benshi ndeka kwiga njya kuragira ihene ya mukuru wanjye si ni ya mama ni ya mukuru wanjye ntabwo Imana ishimwe byibura iwacu natwe hageze iki itungo urumva leta yubakira mama inzu bayidukingiye hejuru bayidusakarira hejuru buri mwana wese ari kantarange buri mwana wese mama yaramurageje ariko ndagira ngo abantu barebe kamerama aka kantu ugafate neza wambaye neza dis uhere ku kirenge Yesu yarakoze amenda sibyo akaranga icyayi agakatiramo iki ibitunguru noneho iyo wantumaga seleri na pavuro sinashobora kumenya ngo seleri ni iki pavuro ni iki noneho navaga mu rugo pavuro seleri pavuro seleri pavuro seleri pavuro seleri nangeze ku muryango w'isoko rya Kimisagara ubwo ngahita nceceka nkavuga nti ubwo sindabyibagirwa ngahita ngenda nkavuga ngo pavuro z'ijana na seleri z'ijana nkabona hamwe bampaye ibyatsi ahandi bampaye ikintu kimeze nk'urutoryi urumva noneho hari utundi tuntu twa dutunguru tureture bakatira mu isombe twitwa ngo ukira aha reka rero bambwire bati puwaro pavuro na seleri noneho oya tungurusumu zo nari nzizi mu mutwe puwaro ikindi na seleri oya hari twa dutungu aha puwaro na pavuro nicyo cya kintu cyanyuzuraga ku rwego rukomeye rero Imana ifite imbaraga sibyo ndabibona muri abastari ariko nubwo muri abastari ntekereza ko mwemera Imana mu buryo bwanyu namwe wabatera kamera nzi ko hari ibyo mwavuga rero vava ndagira ngo nkwibarize mukobwa mwiza wa Yesu ndumva ufite ubuhamya bukomeye mirimo y'Imana yagiye ikora
nge ndashaka nkwibarize niki gitandukanya umwuka w'ukuri n'umwuka w'ibinyoma cyane ko maze kumva ko ubuhamya ufite ubanye na Yesu nk'uko umuntu abana na sheriwe bakundana mwuka w'ukuri na navaga mu rugo namaze gukora imirimo yanjye yose sukunda Yesu cyane rwose Yesu n'umwana mwiza agira ibanga ako kana agira iki akoresha agira ibanga akoresha ukuri ibanga nagendanaga imbere naramubwiraga ngo nzarinda ngera mu biganza byawe nta maraso atakikuzimu yindanakuyemo nk'abandi bakobwa iryo ni ryo banga namuzanaga imbere iteka ryose iyo nabaga ngiye gusenga ikindi naramubwiraga ngo sinshaka ko hari umugore uzansanga watwariye umugabo ndi kumwe n'umugabo we ngo ameneho fanta kabisa rero hari abantu bajya gusenga ugomba kugira ibanga ugendana ujya mu rusengero ntago mu rusengero ari mu murimo wawe cyangwa mu isoko hari ibyangombwa witwaza iyo ugiye gusenga ibyo nibyo nagendanaga nagerayo bakanyihanisha nkatura akansengera mwuka akamanuka akambwira ngo imbere yawe hari iki kintu iki kintu iki ariko noneho mwuka w'imitwara kubwira ngo zani yo telefone yawe Yesu arakugirira neza tutelefomanda zani yo sakoshi yawe mujye mutandukanya mwuka w'ukuri aho wahuriye nawe niba ari mu nzira niba ari mu kavuyo niba mwari mu bwiherero musenga mwuka w'ukuri w'indamu arahari abantu bakitwaza mwuka ngo barasenga kandi ari indamu ha mwuka ubariho ariko nge ha mama bose nasenganye nabo kwa fukamaga kukirago akansengera akambwira ngo ari hari ibyo ari kubona imbere ye ari kureba kamera nyinshi imbere ye ari mwarareba ndi mu mujyi munini mu bihe bizaza ariko wa wundi mwuka w'ibinyoma kumvisha buryo ki ari ako kanya urakoze vava tugana ku musozo kugira ngo wenda ntaza kubangamira gahunda zawe z'umunsi ndashaka kukubaza ibibazo bibiri hanyuma ngahita ngenda nkunda umuntu ukunda kuvuga hano Imana yamukuye nanatangariza isi n'abandi bantu bakurikiye iki kiganiro iyo utazi aho Imana yakuvanye ntushobora no kuzirikana hikugejeje iki kintu abantu bacyumve neza mu bintu byakoze ku Bisirayeli n'ukwibagirwa muri make utazi yava ntamenye urakabyara niba uzi aho Imana yagukuye ukabuhibuka niho honyine hazagufasha gusiporuta ahi kugejeje uyu munsi niba narabanaga nimbwa igikondo sejemu abantu bahari mwibarizo hara mu rubingo rwa Rwampara sibyo njya gusyaga ibiryo muri puberi ya kurekoreza irwaze bwa abanyagikondo murahita mu byumva sibyo no kuvuga ngo ntago ndi umuntu udafite umuryango mu mujyi wa Kigali ndabizi niba bibona cyangwa iyo babyumva ravuga bati mwene wacu aradusebya nta hantu nakihisha muri iki gihugu cy'u Rwanda kubeshya n'icya nta hantu nakora ikosa mu mujyi wa Kigali ngo rero leta amenyekanye ariko Valentine wakoresheje ibanga rikomeye ryo kukunda kubitsa Yesu ibanga rikomeye kandi nawe yakubereye imfura akubikira iki ibanga niki kiri gutuma abantu baza kukwifotorezaho bagutwikiraho bashaka gusebya izina ry'Imana kandi ari ibintu by'ibikopi mwakoze iki kintu ndashaka kukibwira isi kugira ngo vava niba ushaka kuva ku rwego uriho ukagera ku rundi rwego isaha n'isaha wajya kubona ukuntu umuntu yavuze ati uwo mukobwa mwoherereje ibyangombwa mumunyoherereze muri Amerika umunyoherereze muri Canada okay nayo ndi umuhanuzi vava ndi umuhanuzi ariko udatwika sibyo ntago nge shaka kugutwikiraho kuko ntibyanangwa amahoro n'umutima wanjye warara umbwira ngo ibintu warurimo na vava umenye ko ari ibintu by'ibikopi biri hariya sibyo ntago rero ari byiza niki kiri gutuma aba pastori benshi baza bavuga bati zamura cano zacu turashaka gutraininga ibintu bikazamuka kandi vava numvise uri mu mwuka w'Imana niki kiri gutuma ukora aya makosa niki gituma uhinduka umuntu yagusaba ikiganiro ngo uvuge ngo Pastor Claude se ntacyo ndamuhaye Ezekiel oya ntawe ntabwo ngewe nkubajije amazina yabo nakoranye nabo numva umuntu asabye ikiganiro
atari atari ukwambura ubusa ngo bashyireho amafoto y'ukoza soni ari ikiganiro nta kibazo kandi aba pasteri ubundi umuntu ukuri kwe kuzamenywa n'Imana yonyine akorera nimba yibeshya njye nkunda kubwira abantu ngo Yesu na se nta mikino bagira ubakore cyangwa Yesu na se nta mikino urakoze ubabeshye ubabwiza ukuri nta mikino bagize gute bagira hari igihe nabonye urubuga rwa Edward Bamoriki avuga ukuntu yakoze akazi ko mu rugo avuga ukuntu isafuriya yamunyusuye ateka inyama amaze guteka inyama akuraho umufuniko umwukura mukubita ku maboko umufuniko akubita hasi nyirabuja zayiruka ati ukamera isafuriya kandi kuruta urumva ko nyoko buja nyine yavuze ntago umusubize bano mwakoze akazi ko mu rugo turabizi uraceceka yaba avuga kuri yaba kube akurenganya uraceceka ari caramaze kugenda areba isafuriya kumba burara yibwa atari kuba isafuriya uranda utubu ngubo isafuriya ati ntakuruta uvuye gucukura mawe si warije ntakuruta uvuye inyama sheke usizeyo nyoko kutagumyeyo ati ngize gute ndakuruta abantu benshi babibazaga ariko vava kubera iki Yesu yagize gutya akamuganiriza akamuzamura ku izina rya Bamoriki bava indi mwe baravukana bimeze bite hari igihe ubuzima waciyemo Imana igusura ikabugusuramo ikongera ikabwibuka none ikavuga ati eke nyura hano zamukire ku izina ry'unguyu murangana ariko message nabaha uhereye kuri ba ministri kuri meya w'umujyi wa Kigali n'uyu wacu mpabwa n'amaguru Imana n'igi kuzamura mu ntera ujya wirinda kuri batumukiri hasi kuko gato gusa kuko Yesu na se nta mikino bagira wibona hamwe wanga n'igi kuzamura mu ntera ujya wibuka bya bihe isi ni gukomera amashyi wibuke ko hari igihe izavuze iki induru aha rero niyo message nashaka kuyibaha kubaha mwitware neza muvuge ngo iyi ntera tugezeho hari abo dusize inyuma yacu barije barambaye hari icyo mbarushije mbahe usubize amaso inyuma wibuke bya bihe isi ni gukomera amashyi wibuke ko hari igihe izavuza n'iki n'induru gendana na Yesu mukuri no mu mwuka ugumye muhamirize ukuri murakoze cyane hanyuma nago twari tuje hano kwibasira abantu numvaga nshaka kubaza vava iki kibazo ariko abantu mwumve ko vava afite iki ubuhamya yego vava fitu buhamya rero vava ndashuhamya oya nabyumvise ndashaka rero vava sibyo guhera uyu munsi ndasaba service nago ari tegeko nkurikije ibintu vuze bikurimo n'ubuhamya nshaka ko isi yose ikumva kandi urabona ko Imana yaguhaye umugisha w'igikundiro utegwa amatwi ariko ndashaka urinde ubu buhamya yego kandi mu gihe upfukamye bagusengera ujye ubupfukamye koko byanyabyo sibyo apana bimwe byo kuvuga ngo tubonye vava yakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza kandi urumva vava afite Yesu mindani abana nawe baracuditse bafitanye iki kimenyane rero ndagira ngo nsoza vava karame nirihe jambo wumva wabwira abantu bose bubaha Imana banayikunda jambo nababwira ni rya rindi n'ubundi ngendana Yesu agira ibanga Yesu agira ibanga umwana mwiza niba wifuza ku niba wifuza ku niba wifuza kumubitsa ibanga rimubwire kandi ugendana naye mukuri no mu mwuka azagukorera byinshi nibyo udakeka ko byashoboka kuri we bizashoboka ya karaje kubaze utoro nka tubiri yo byose nanyirageje kumva amateka cyangwa subuzima mwaciyemo ishusho mbajije kubona yo nuko musa nkaho muhujije ubuzima kwako niba kubwira niba bavuze ati ngende no umukozi wo mu rugo ukaba ufite ubuzima waciyemo nawe akaba yaraje nari umukozi wo mu rugo akaba afite ubuzima yaciyemo uyu munsi akaba hari ahantu amaze kugera kandi niba kubwira ati ngende cyasenga n'uyu munsi kubera ko hari byinshi zineza ko Imana yaneganyije kandi narageraho nawe uyu munsi ukaba hari ahantu wavuye ahandi kuri cyacyayi wakarangaga uyu munsi ukaba n'uri umugabo ushobora kuba wambaye gutyo ugaragara gutyo ushobora kwibwira umuntu nabyumva uyu munsi ni irihe somo ushobora kuba nayo wabikuyemo uyu munsi n'iki kintu ugenda n'ahandi ushobora guhagaruka uvuga ati mana uramenye n'uzansubize muri ya Siyoni nahoze ya kera kintu cya mbere ntashobora kwibagirwa
urabona izi ni inzara zo mu isahani abana ba mukadata banoshara mu isahani ukajya wumva baragira batya bakura inyama mu nzara uyu munsi igituma ndinda uwo ndiwe nuwo nahoze ndiwe ntago njyewe nigeze niyumvisha ko nakigondera inkweto sinigeze ntekereza ko nshobora kwicara iwanjye nkavuga ngo uyu munsi ndajya gutya iyo plan ntiyabagamo mu mishinga nabaraga kubaho ntibyari muri nje kubaho ibyanjye byose byari agahinda intimba amarira no kwiganya cyaraziraga kumwana avuga ngo papa wanjye iruhande rwanjye naramubwiraga ngo mbabarira sindi buguhore kufite so ariko ibyo bintu jya kubivugira hariya icyo cyari gikomere uyu munsi rero kuba nibishaka Theogene ntakiri umukozi wo mu rugo kuko nabaye umuzamu biranga njya guhiga ubukarani biranga nzunguza imbada mu mujyi wa Kigali biranga nzunguza ubufuniko bwiranga muntu biranga ncuruza ekuteri biranga nzunguza imikandara biranga uyu munsi uwo ndiwe mukesha kuba naritondeye ikimana ishaka ari nacyo gituma niyo nsa naho ikirenge gisa naho gishaka guhengama mpita nibuka imyaka nariye ibishishwa by'imineke nturu rufuro nkurwa umuntu wanyoye iki peteroli cyangwa wanyoye esanse uyu munsi ni icyaha gikomeye kubi wanjye namenye ibiryo nikosa rikomeye niyo muye n'umuntu ushonje sinshobora kukwaza ngo inzara yagufashe ute uravahe urajyahe ushaka kurya ibyanjye mbesha kushonje mpita nkumva nihuse rero uyu munsi isomo nabikuyemo nta muntu n'uyu numwe ushobora gutaka yaba adafite aharara uyu munsi ntago ndabona ubushobozi bwo kugura iyanjye nzu ariko niyo nkodesha nta muntu n'uyu numwe warara hanze nabimenye kibishoboka wenda ningira umugisha wo gutunga umukozi azagira umugisha kuko azabaje mu byo shebuja yabayemo rero nanabwira isi yose n'abandi bose bumva batakaje ibyiringiro dufite imana igihindurira umuntu amateka buriya nubo n'umuntu akwatatse muri garidiyene ni kimenyetso cy'uko muri kaminuza atazagushobora rero imana yari irimo iducuramo abantu izakenera yari irimo idukoramwo umurimo ukomeye uyu munsi Theogene nujya ku masocial media nta muntu uri gukora ikiganiro adashizeho ifoto yanjye rero niba imana yaravuze ngo nzakwamamaza izakwamamaza hari aho watinze nuko burya wari ntamenyekana none bibaye ngombwa kigukura muri kwa bwa butamenyekana none hira kumenyekanishije iyi kumenyekanishije rero iyi kumenyekanishije hazamo ingegera hazamo ingunzu hazamo impereri hazamo imimbweti hazamo imitimbwe hazamo imbwa hazamo ibimoka hazamo ibibwejagura hazamo abantu bazima kuko nyine wamenyekanye havuga bati umuvuna muheto avumbutse he atuzamukanye nkande kubera icyasa turyana hiti mukora inama tumurangize kumbi bo nibakamenye ko hahandi watinze hari imana yabanye nawe muri buriya buzima hariya watinze bari kukubwira ngo uzapfa utikamiye nayo umuyenzi imana yari izi ko hazabaho uruganda rw'inyange na Mukamira Dairy n'izindi urumva hariya bakubwiraga ngo uzapfa utikamiye nayo umuyenzi imana yari izi ko mu Kirebe Nyagatare zizaba zikamwa ku Mukamira zizaba zikamwa Gicumbi zizaba zikamwa rero bakubwiraga ko utazikamira nayo umuyenzi imana izaha inka zizaturuka urumva mu yandi magambo turashimira Uwiteka
wemeye ko ibyatubayeho bitubaho na n'uyu munsi turacyahanganye n'ibindi dutegerereje hano mu mujyi wa Kigali ingororano amena zizabikomokaho niyo mpamvu ro ngiye numvaga mfite amatsiko yo kubona vava marakoze ahubwo vava karame uncacira umuntu witwa Nsabi. Eh Nsabi eh ntago ndamubona Nsabi ndamushaka uriya muhungu muzamunzanira nuyi wanyu numunyamusanze mwene wacu ariko ndamushaka ndamubona bura reka mbabwire ndashaka kuzajya mpuza abantu dusa naho duhuje iki amateka tubwire abantu ko nyuma uziko buragiye najyaga nyabugogo imvura yaguye yanza kajya gutega bya bikweto ruhurura yamanukanye ariko uyu munsi wenda utambona namba yingiye n'ukuri kw'Imana mu rugo hari indi nkayo no ku ruhande rwayo hari yindi no ku ruhande rwayo naho hari yindi ahubwo nuko hari umwenda umuntu akunda kwiyambarira kuko niba twarabayeho twibaza ngo ese uyu munsi ko ari ku cyumweru wari wabaho ubuzima ukabona wowe weekend ntikureba wari wabaho ubuzima ukabona iminsi mikuru aho ukagira ngo wowe nayo mufitanye bifu wowe uri muri konji nono uzi kwirirwana na bosi na nyoko buja mu rugo ukora kari akazi sinjye warotaga basohotse nanjye nkatangira fanta rero warumbaje ngo isomo wabikuyemo niri mu buzima sinjya nirata sinjya nirata niyo mpamvu nta muntu njya nsuzugura sha gukira ni rimwe gukena ni irindi guseba ni rimwe kwamamara ni irindi kubaho ni rimwe no gupfa ni irindi nazagira umuntu uhumeye ku mwuka wo mu mazuru ugufataho umwanya cyangwa ngo umutehe igihe aho uzagera uzahabwirwa n'intambara uri kurwana kakanya ako kantu urakumvise ejo bundi duhunga tujya Kongo ntago narenze Rubavu nabwiye mama mugira inama ndamubwira ariko mama uzi impamvu uzi kugira inama ati nidukomeza tukajya muri Kongo dushobora gupfa wanyemereye ntiturenge hano mama arambwira ati nta bintu uri kumva biri guturika nawe none se iyo turi kujya ko biri guturika naho tuve ukaba biri guturika bizagenda bite twigumira hangaha uzi tekinike twakoresheje kwebwa ahantu twari twitsimbye mu gipangu cy'umukire waducumbikiye hari amazi iryo banga twari dufite none umbwira mama ndamubwana umva rero fata injerekani uvome dutereke ku muhanda mu gihe abandi bari gucuruza amazi twebwe tujye tuyatangira ubuntu icyo gya gakombe ka plastike bita mirongo kaguraga inote y'ijana iriho umugore uhetse umwana burana nagize umugisha wo guhura n'uyu mukecuru aracyariho gunyira neza ahetse rubaduka Hey. Hey. Rubaduka ni imfura ye urumva nubishaka uzandya kara nkujyane nihuye mu majyepfo bari mu Rwanda tega amatwi nihuye mu majyepfo uyu munsi turi kuvugana kakanya yujuje imyaka 86 yes twaraganiriye abantu bibuka karaka note igikombe cy'amazi none umbwira mama ndamubwira nti twebwe tujye dusomya ku bantu byibura wenda gakombe kamwe kajye kagabana abantu bangahe batatu urumva ndamubwira ngo Imana urumva wajye natangiye guhanura ndi umwana ndamubwira ngo Imana izaduhera umugisha muri iki gikorwa tuzasubira iwacu kandi tuzamera neza uzi ko Imana yatwituye kutwubakira inzu igakoresha umukuru w'igihugu akaba agatanga agahagurutse umushinga wo kuvuga uwo mushinga witwaga mukotanye iwacu mu rugo nitwe bahereyeho bubakira yanzu twinjiyemo bakayidukingira hejuru bakayidusakarira hejuru bakayitera igishahuro byose babidukoze turimo kubera iki ubuzima bubi rero vava haracyariho ibyiringiro imbere ni heza ejo ni heza nejo wakisanga mu bihugu bikomeye ariko hamwe no gukomeza ka kantu wavuze ngo Imana igira Yesu na se nta mikino abantu mudutaza amatwi mwumve vava aragira ati Imana n'umuhungu wayo Yesu nta mikino vava ndashaka kumbwirira abantu bakomeza kumukinisha ariko nta mikino
afite mubikinishe ntimubikinishe mubifata uko mubyumva ariko Yesu na se nta mikino bagira ubwo dushoje twanzuye ko Yesu n'umuhungu na se nta mikino bagira gute cyane Hey. Yesu buriya ni umustari wa mbere cyane cyane. Yaramamaye. Mu bihano muri kumwe? Aho. No mu byiza muri kumwe. Agukora ibyiza umwitura ibibi muhurira kurushyi rw'ibihano. Reka dusenga rero bafana bacu turabakunda dusoze ikiganiro cyacu dusenga maze tujye mu bindi. Mana yacu mana nziza turagushimiye duhimbaje tugushimiye byinshi wakoze akakanya nyemerera umpanagureho buri cyose cyatuma ntagera hera hawe kandi unkura hera hawe ungeza hera cyane akakanya rero ndi imbere y'ubwiza bwawe hari byinshi wakoze haro wadukuye hari byo kurya byinshi twarebeshaga amaso yacu tutashoboraga kurya akakanya watugejejeho ubwa uravuga ngo mu mibereho ya muntu hari ibihe byo kunezerwa ibihe byo kubabara ibihe byo gusonza ibihe byo guhaga ndagushimira kwa kakanya ntakikubwira ko nshonje amen warakoze nongiye gusengera impfubyi n'abapfakazi abashonje abari mu buzima bubire kubagirire neza ndagushimira cyane kuko akoresheje perezida wa Repubulika igiye nk'iki ngiki akabonera impfubyi nyinshi aho kuba ahari yubahwe uyu mwaka urinda Rwanda uyu mwaka hari cyo avuze ku banyarwanda ongera ubavugeho ongera uzane irindi terambere rirenze iryo dufite ongera utwangera umugisha wawe ndagushimira ko waturinze umwiryane ndagushimira ku bw'umwana we perezida wa Repubulika waciye amoko twakuriye mu munezero wawe ndagushimira rero umubyeyi mwizicano yikure ku bantu igihumbi ishyire ku bihumbi byinshi reka abanyarwanda baho umugisha reka abanyamahanga baho umugisha ndagushimira kuko wampaye umugisho wo guhahira ku buri mwana wawe wese wabo mu Rwanda hani wacu ndetse no mu mahanga abakoze ibyiza kuri njye mbasaba uyu mugisha wawe ababanye nanjye abo ntarahura nabo tuvugana ku mafone bo mu Faransa mbasaba uyu mugisha wawe kandi murengezi mwiza ukomeza uduhe igihugu cyiza cy'umutekano Udu umugisha wawe igisumba byose tugusabye n'ubugingo buzima amahoro n'amahirwe bibane natwe kugira neza kwe no gukomera kwawe bibane na buri muntu wese by'umwihariko uyu muvandimwe mu izina rya Yesu amen dusabe uyu mugisha abantu bari mu buzima nka bwa bundi wadukuyemo mana turabasengeye ngo ubahumurize kandi ibitu bivuze ngo nabo bumve ko imbere yabo ari heza ubakomereza amaboko ubaho ubwenge no kwihangana mu izina rya Yesu amen